Coach Gary atari umuntu mwiza n'ibintu akora byinshi ari byo kugira ngo umbwira nk'ikintu kibi wabuze wari umuntu cyangwa ibintu birimo irandirimba ishanga cyangwa igitekerezo cyazwe no bita Bruce Melody kuko Faiza director wayikoze ariko biri ni creativity rero ntago ari creativity nuko ntago ari harassment kuko ishanga uburyo Ben yari kuruyemo ntiyanari kuruye neza ngo arifate neza ahubwo yari umukose yari kurura koko none se urumva atari creativity rero ntago ari creativity niko ngiye mbibona okay yagendeye ku byari byabaye azana mindi version yiwe kuko bari baratatse Ben bavuga ngo yakuruye ishanga noneho nawe nk'umuhanzi rero nawe w'inshuti ya cyangwa se ukorera mu Rwanda nk'urwo Ben akoreramo nawe yarongera ari kurura kugira ngo abereke ko gukurura ishanga buri muhanzi wese byamubaho muri make urabishyigikiye ngenda bishyigikiye cyane none niki cyatumye The Ben mubazanye igite ni wakoze ni wazagitekereza ntabwo biri kure cyane yo kuri gukurura ishanga niki ntacyo bitwaye kabisa okay bivuge niba ari ukora ko abantu bakwiye kubimenya akamenya yuko cyagitekereza ari icyakora ko abenshi bavuga kuri no muri team ya Bruce aka kanya uri gutamikwa neza uri kurya neza Ben ni umufana wa Bruce Melody ibyo byo nawe yarabyivugiye ni umufana wiruye wa Bruce Melody wakisiga n'amarangi yaranabyivugiye na bamwana shout out nyinshi mu biganiro bye akuvuga ngo yakeneye kureba umuhanzi yemera mu bahanzi yareba batatu ba mbere cyangwa umuntu wese arebye indirimbo ya yuriya wita agakoko runaka arya atayiga mu kinyarwanda ni iki uwo muntu wabirebye wese ahita ajya no kwa Melody akarebaho SX dira yo abantu gukunda ni benshi bazi n'umurimo wakoze muri showbiz ni benshi pe cyane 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 yuko benshi bakuzi uri inshuti ya The Ben cyane uwo nguri kwita gakoko ndashaka kugira ngo usobanure ibi bintu kandi udaciye ku ruhande nta namanga ushyizemo kubera yuko abantu bakuzi inshuti ya The Ben nyuma ya kesi yabaye urumva ujya muri gereza bitewe n'ukuntu cyangwa umuntu wese arebye indirimbo ya yuriya wita agakoko runaka arya atayiga mu kinyarwanda ni iki uwo muntu wabirebye wese ahita ajya no kwa Melody akarebaho SX dira yo abantu gukunda ni benshi bazi n'umurimo wakoze muri showbiz ni benshi pe cyane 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 yuko benshi bakuzi uri inshuti ya The Ben cyane uwo nguri kwita gakoko ndashaka kugira ngo usobanure ibi bintu kandi udaciye ku ruhande nta namanga ushyizemo kubera yuko abantu bakuzi inshuti ya The Ben nyuma ya kesi yabaye urumva ujya muri gereza bitewe n'ukuntu ntekereza ko arakatiza itangazamakuru nawe ujya akoresha nyine akoresha ubwenge bwe afite ari igihe rero yuko ari ibintu utize utihuguyemo cyane ushobora kugeza amafaranga make atanga n'ibihumbi ijana atanawe aba yaramuhaye ngo yumve yaramuhaye menshi ubwo aba yamufata mu bantu ahereza amafaranga make nk'iyo yohereza akadogo ngo ugende ugure mituyo kandi umuntu akorera inkuru bikaryoha ni umuntu bizwi ko ari uruhare yagize mu iterambere rye kuba yabivuga kuri ya maji ndabizi ko atanga Brice na Brice yabibonye ikintu ahita akora ahita aseka ikintu ashobora gukora ni ukwibaza niba koko yariye ari niyo mpamvu amwohereza nk'akajana kaba atanu umusirikare ashonje abanza areba ukuntu abigenza hari n'igihe ajya mbaza atari ko wowe amaji ubona bimeze bite umuntu yamufasha iki kandi umuntu akorera inkuru bikaryoha ni umuntu bizwi ko ari uruhare yagize mu iterambere rye kuba yabivuga kuri ya maji ndabizi ko atanga Brice na Brice yabibonye ikintu ahita akora ahita aseka ikintu ashobora gukora ni ukwibaza niba koko yariye ari niyo mpamvu amwohereza nk'akajana kaba atanu umusirikare ashonje abanza areba ukuntu abigenza hari n'igihe ajya mbaza atari ko wowe amaji ubona bimeze bite umuntu yamufasha iki dekate ni nabyo agomba kuvuga ndamuzi nta kindi yavuga ko amaze igihe kinini agenda kuri Melody ngo amuhereze ku gafaranga ari ngiye kukwereka za views phone irago ariko aricyo kintu waba ari kubikubwira mbizi no mu mutwe so bapfa rero ko yamwimye yanze kumushyiramo amafaranga kuko dekate arishyuza nawe umubwiye ngo postinga hari amafaranga runaka ugomba kumuha noneho rero yafashe iriya ubusa yo kumuvuga nabi kugira ngo arebe ko azageraho byibura akamukandira akanyenyeri ariko rero timu yose yanze kukamukandira baramwihorera hari n'igihe yamuhamagaye turi kumwe ndi kumwe na Bruce ebana barabizi dekate we twaranuvya n'umuhamagaye tureba na gutya batari biriya bya mamaske rwanarebye ikigano cy'umuntu bita Oda Passi ariko aza gukina ijwi ry'umuntu amubwira kuti ubwenge birasa nkaho none wamaje gutandukana nabwo completely none se Oda Passi kuba yaraje agakora ikiganiro avuga ku muntu bita Rick Rick nyuma y'imyaka 15 none nabonye abantu bari gusa nkaho bari gutanga ubwino umuntu bita none Lucky Nzeyimana akoresha ikiganiro ama G The Black amubaza ati ama G The Black we na Melody mufitanye ikibazo baragifitanye ni iki baragifitanye ikibazo ama G The Black ahita avuga ngo yahise avuga ngo ikibazo ikibazo yavuze bafitanye ngo ni icyo kumwiyemeraho yaramubwiye ngo bakorane indirimbo se kubimbazaho ndagusobanurira uko mbyumva ko bose ni inshuti zanjye kandi tumaranye igihe ntibigemo gake gake kandi uca urubanza rw'inshuti agira gutya arararama
Okay, rizo baririza. Nukuvuga ngo yavuze ati Melody yaramubwiye ati dukore indirimbo. Uva bakuranye inshuro nyinshi niwe wamufashije, niwe wamuzamuye nkuko we abyivugira. Uko Ama G The Black avuga ko yazamuye Melody. Kandi bakoranye indirimbo za danje. Naravuga ati yaramubwiye ngo bakore indirimbo. Melody aravuga. Wivuneka mbaza ikibazo ko abantu urimo uvuga ndabakurusha. Wijya kubisasira ndabiguha byose uko byakabaye. Nawe ndahita mubwira uko mbyumva ndaramye rwose. Kubera ikintu narakinze Imana asigaye yinjira mu bintu bisa nkaho navuga ko ni ibintu bitaka babiza kuri televiziyo YouTube Kater weekend sije ite muri YouTube Kater kwa cyane ndiyo muvu nase niba ariko niho nihi mibare zigeze n'imyumvire ye ntekereza ko rakatiza itangaza makuru nawe bya koresha nyina koresha ubwenge bwa fite arije rero uko ari ibintu tize utihuguyemo cyane ushobora kutamenya neza n'amahama bigenga ibyo birashoboka siko ntekereza ko kumaza ngo ufitanye ikibazo na runaka ntago biri kure ntago ari ibintu n'umundi mubari wese abimubaza niko mbyumva ngiye numva ntago ari bavuga kuri projet y'indirimbo bafite ya soye ikose n'impamvu azanye Bruce Melody bari baje gupromoting indirimbo yego yari yabagenzaga urumva ni ikibazo yaramaze yibaza kuri uriya muhungu ashaka kumubaza kugira ngo n'abamukunze be bakimutumye ko ubona ko ari session y'abantu bamutuma batuma ra kingo gende tubarize ibibazo ibi nibe niba rero bamutumye akumva agomba gutumika byari ngombwa katumika muri buriya buryo bwose nakosa mbibonamo nubwo bitari kure cyane uko byatandukire kubyagenzaga bari abagabo ariko nyine inkuru yari yose yasohotse babaye inkuru kandi ni nayo inkuru yahise headlininga kurusha ibyo bari bavuzeho byose amajeri yambaye inkuru yari yambaye ntago byabyaraga inkuru kuva yavuze ko hari ikibazo afitanye na Bruce Melody haba uruhande rwa Bruce rubyibazaho haba uruhande rwa murwanya rubyibazaho ibyo rero bita bibyara icyo bita saga basi bamubaza ngo se Bruce Melody muheruka kuvugana ryari atavuga ati rwose ni vuba cyane yamaye n'ibihumbi ijana yego Bruce Melody ntabwo abantu benshi akunda kuba ibihumbi ijana mu mwanya ukuze umuntu ajya agatahebwa umuntu akubwira ngo wanyoreje ukamwereza nk'ibihumbi icumi Melody reva ageze amafaranga make atanga n'ibihumbi ijana atanayo aba yaramuhaye ngo yumve yaramuhaye menshi ubwo aba yamufata mu bantu ahereza amafaranga make nk'iyo yohereza akadogo ngo ugende ugure mituyo niyo mafaranga Bruce Melody atanga biba ari akajana nese kubera iki uko ari make kuri Bruce Melody ntago ariko nanone kuri Bruce Melody ni make cyane kuko ubashe nko kubona account ye nibyo mora nkubwira wakumirwa wasanga nandi kintu aguhaye yagukinishije none se dira wewe nda show business maze ni giya Ama G yigeze gukora ikiganiro ari kuri ravuga ati Bruce Melody aramuhemukiye ibiki n'ibiki ibyo bintu byabayeho Bruce Melody no gukora igitaramo cyo kumara imyaka 10 muri muzika ikigero barabyibuka ni igitaramo cyabereye muri BK Arena Ama G The Black aramuhamagaye araza ara performinga na bagaragaramo baririmba nani indirimbo ari yarega na bahungu bakuranye babavandi nk'abavandimwe nase ubundi abantu babavandimwe cyangwa se abantu bakuranye bafashijanyije ni ngombwa wenda babaze bavuga ati runaka yanyiyemeho cyangwa byagenze gutya na gutya Ama G akeneye gukora inkuru kandi umuntu akorera inkuru bikaryoha ni umuntu bizwi ko ari uruhare yagize mu iterambere rye kuba yabivuga kuri Ama G ndabizi ko atanga Brice na Brice yabibonye ikintu ahita akora ahita aseka ikintu ashobora gukora ni ukwibaza niba koko yariye ari niyo mpamvu amwohereza nk'akajana kaba yatabona umusirikare ashonje abanza areba ukuntu abigenza hari n'igihe ajya mbaza ati ariko wowe Ama G ubona bimeze bite umuntu yamufasha iki mbwira ni njye mbona risaba wamufasha nko wamukorera ibintu nawe uzi wakeneraga muri kiriya gihe ukiri muri buriya buzima rero mu bintu ahita atekereza yakeneraga ni amafaranga urumva akajya yamuha ntabwo umuntu yaguha amafaranga mwakwanga cyangwa guteganya gutekereza nabi ko amafaranga uko yaba angana kose nanone ntabwo Bruce Melody araba umukire wibagiwe aho yaturutse cyangwa biba agaciro k'ibihumbi ijana mu Rwanda ariko umenya Ama G ajya amureba depresiyo ikazamuka uko yari kubivuga wumva byamubabaje afite akantu k'uburakari kimwe n'abandi bahanzi ikintu bahuriraho abahanzi bose cyangwa Ama G ikintu bahuriraho hari n'ababanjirije waririmbaga mu ijoro nawe utayobewe ari akantu bahuriraho ako kantu sinzi niba uri kukumva umuhanzi wese aba akeneye kuba ari kuri hiti nk'iyo mugenzi we ariho ubwo mbishyize mu buryo buri polite so ntibyabura rero umuntu wese w'umuhanzi tuvuge niba uri umuhanzi ukizamuka ukabona umuntu mwazamukanye mwatangiranye muzamuka wari mu ishora ishora ari kugasongera mbese urumva batekereza gute bahita kikuvugisha uhita wumva yarakwiyemeyeho kandi buriya no mu buzima busanzwe abantu bose twagiye dukurana ntabwo ariko tukibavugisha buri muntu agira inzira ye urugendo rwa muntu rugira inzira nyinshi cyane nshobora kujya muri ibi njye nkajya muri ibi si nkuvugisha ariko atari uko nkwanze so rero nka Bruce Melody na Ama G rwa n'uruca abana Bruce Melody iterambere ryiwe ahanini rishingiye ko akora cyane sibyo
amaji nawe ubuzima arimo bushingiye ko nawe akora cyane kuko nta muntu umugirira fefe ibintu byose aritunze. So rero hagati yabo bantu babiri, umwe ni umuraperi undi arahogoza, ntabwo bakwiye kugira ntabwo imitungo yabo ishobora kungana kuko ni abantu babiri batandukanye. So mbibonamo rero ikintu kimwe, buri wese abatekereza ko undi yateye imbere, ariko byagera kuri side y'umuraperi bakumva ko bamuciyeho, ari naho haziramo ako gakonfuri gato. Ariko kuri Bruce we ndabizi neza, ntago nta kibazo afite kuri Amani, ari niyo mpamvu ajya anamuremera. Ntago Bruce yatekereza nabi amaji abonye ikimuteza imbere yagikora. Abafite firigo akoresha arimo akayimukorera, akeneye inkoko yamuhamagara akayimuzanira, kuko amaji nawe rero buriya ajya mu bintu byinshi. Ariko nka Bruce ikintu gituma umuziki utera imbere, uretse manze ndangize wowe uri ku matelefoni, ariko ikintu gituma umuziki utera imbere we yastikinze ku kintu kimwe, aravuga ngo umuziki wanjye niwo ngomba gukora, niwo ugomba kuntunga wonyine, ntabwo ngomba kuwuvangira. Rero daily on daily basis yita ku muziki wiwe buri munsi ku munsi ku munsi ku munsi. Ugiye undi avangamo akajya gukora firigo, undi aba arimo atekereza ku muziki. Iyo ageze muri ofisi ya Bruce, buri gihe cyaba dealinga nacyo ni ukureba abakiriya bamukeneye, ni ukureba umuziki wahuva, ni ukuanaliza neza imiziki ye kwa. Rero umuntu ntabwo wamuhuza n'umuntu uvangamo akajya kwiyororera inkoko, akajya kwicura gukora ubushabitsi bunyuranye. Nayo mpamvu ntekereza kandi n'injyana bakora ntizanaga ari zimwe. Mwakora injyana bamwe bita ngo ni iy'umujinya cyangwa y'ukuri, ndagakora injyana bita yo kushimisha inkumi cyangwa se R&B cyangwa se injyana zijya kumera gutyo ziri soft. Atari uko bimunaniye gukora nawe hip hop, kuko nawe buriya yatangiye ari umuraperi, ariko yaje gushifting amaze kureba ibintu bishobora kumuteza imbere. So ntekereza ko rero Bruce inzira arimo n'umuntu wari wese uretse na Amaji, n'undi muntu wari wese n'uwo batakoranye ashobora kumureberaho akamugirira ishyari akumva ko hari icyo yamugomba. Ariko nanone collab ya Bruce Melody mara yahagaritse amafaranga runaka, Amaji akaba atayishyura na Bruce akaba abizi, kandi akaba ari byo bintu ari business y'umuziki arimo, nawe hari icyo byamusabye ngo ageraho. Ntekereza ko nyine naho ngaho bagonganira, ariko ku buzima busanzwe nta rwango rurimo, ni kumwe business umuntu uba mudahuza ugatekereza ko wenda hari ikindi mwafa, ariko nta rwango bafitanye bariya n'abavandimwe. Okay, noneho dira rya ngo dusobanure ku kino kintu, umuntu bita Decate amereye nabi, umuntu bita Bruce Melody gatuye Bruce Melody ugura viruzi Decate bebala uracyakora. Akora iki se nyine mubwira iki nakora? Akaba muri nabi. Muri nabi se bahuriye he, baba bahuriye. Abari mavuga ati wowe Bruce Melody ugura views. Uretse kuba ari ashinzwe gufata abagura views. Abavuga ko ntabwo ndi gusobanukirwa, mbaza numva ibyo ushaka kumbaza numva. Gira cyane ya Bruce Melody. Views zose ziriho cyangwa se indirimbo ziriho. Ati nama views yigendera. Barimo bamugira inama ati cyane ya nizabe nk'iya Harmonize. Abonye ko Harmonize na se solo indirimbo akagira views 200. Ibyo ngibyo ni ukumubeshyera. Views ziriho kuba kwa Bruce Melody ni iziwe. Kuko njyewe uri kubikubwira ko zira views ari ize. Ndi umuntu njye ubwanjye ugurisha views, nzi views uko zigurwa, izitari za nyazo ndazizi. Izina rero nka Bruce Melody ntabwo ari izina ryo kuvuga ngo ryagura views ngo miliyoni imwe ntabwo ari abantu benshi kuri Bruce Melody. Nguhereza urugero rwerekana ko atari abantu benshi. Mugenzi we bahanganye afite ibihumbi biri muri 200 na 300. Niba twemeranya ko abo bantu biwe barebye iyo ndirimbo, sibyo? Indirimbo y'iri mu 200 ahubwo afite abasabi mu 330. Indirimbo n'ibiri muri 200. Abo bose bari kuri iyo side y'uwo mukonkira we barongeye bajya kureba n'indirimbo ya Bruce. Uko niko kuri, sibyo? Iyo ni side ya mbere, urumva ko abonye ibihumbi 200 bivuye ku rundi ruhande, sibyo? Wenda tuvuge ko muri abo ngabo 200 harimo abo basangiye ijana, tuvuge ko yabonye ijana bivuye ku yindi side. Tujya noneho kuri uwo bakoranye bien wo muri Sauti Sol. Ni umuntu ufite nawe abantu audience yiwe nini. Tereka kuba Melody wongereho nabo bose kugira rero miliyoni views mu munsi umwe cyangwa ibiri, ntabwo ari ibintu bya hatari. Kuri Bruce rwose ni ibintu uruca abana birashoboka. Yonyine ifata abantu bayisharinze uhereye ku bakozi ba Coach Gaelle cyangwa bo muri Kigali Universe. Bafate bose uko bangana bagenda basharinga indirimbo, wongereho abantu twese nanjye ndimo twarayisharinze. Rero ntabwo wambwira ukuntu ahubwo iyo miliyoni views yabura mu gihe cy'iminsi ibiri. Byaba ari cyo kibazo kuba yaboneka. Rero Decate uvuga ibyo ngibyo ngo baguze views, Decate ntiyerekana ahantu baziguriye, yerekane proof. Aterekana twa application tugura views, ariko ntawe yerekanye harimo link ya Melody. Ibihumbi ijana bigura amadolari 590. Kiriya gipeti nta nubwo kizi uko zigura, ngenda zicuruza. Mbwira nkubwire views, n'ubu nkurebe rero nkubwire. Views ibihumbi ijana yerekana ko bigura amadolari 596. Ukibaza. Gutanga ayo mafaranga. Niba atanazi Melody ntabwo niyo zaba zigura 10,000 ntabyo yashyiraho.
ahubwo ikintu umuntu ashobora gutegibaza kuriya Dekatwe ni nabyo agomba kuvuga ndamuzi nta kindi yavuga ko amazi igihe kinini agenda kuri Melody ngo amuhereze ku gafaranga ari ngiye kukwereka za views phone irago ariko ari cyo kintu waba ari ko nabivuga kubwira mbizi no mu mutwe so bapfa rero ko yamwimye yanze kumushyiramo amafaranga kuko Dekatwe arishyuza nabo umubwiye ngo postinga hari amafaranga nako ugomba kumuha noneho rero yafashe iriyo buse yo kumuvuga nabi kugira ngo ariko azagera aho byibura akamukandira akanyenyera ariko timu yose yanze kukamukandira baramwihorera ngo Dekatwe ikintu namubwira buriya atazi abarimo ba promotinga kandi atabizi kuko Prisa bivuga umuntu wese ababona ukuri kurimo nyine cyangwa nizo strategy yahisemo zo kumupromoting abikora ariko atabishaka ni urwango rumurimo hari n'igihe yamuhamagaye turi kumwe ndi kumwe na Bruce ayibana barabizi Dekatwe twaranuye n'umuhamagaye tureba na gutya batari biriya bya masque arambwira ati wowe uri icyo mfa nawe uri yemera nago ujye umpa gafaranga Bruce aramubwira ati tegereza niwe wagira gute nago uzankura mu mfungo uzagomeza uvuga ibyo birangire ubuzima bukomeze icyo rero ngo nicyo mpfa nawe urumva rero icyo bapfa already nuko atamupesa nawe tugiye muri reality ya views zigurwa ntago wagura views ngiye nkanjye uzicuruza views miliyoni kugira ngo zijye mu munsi umwe bro ntago bishoboka impamvu bidashoboka application dukoresha maximum ishoboka zijyaho ku munsi n'ibihumbi ijana na mirongo itanu bya views ngo mu minsi ibiri byaba ibihumbi magana atatu so niyo tuvuge ko wenda zari zo yaguze da miliyoni zaza zikiyongera ku zindi wenda yaguze turasaza afite magana arindwi ubundi urumva ari ikosa ririmo nayo yaba ari pati ya marketing ahubwo akaba avuga ati umunyarwanda wacu yujuje miliyoni ntawe uri buducishemo ijisho nabo barunaka turi kubarusha ariko we kubera bireba muri long side ashaka kugira ngo bamukandire aka kanyenyeri sometimes atana prove ko ari ngombwa ko bagakanda ugasanga yagiye kuvuga nyine ibyo yiboneye uretse kuriya we ntago ibyo bya views ntabwo azaba biva naho bijya ikindi kandi na YouTube igiramo hari ahantu ho kugura views zemewe na YouTube YouTube ubwayo irazicuruza views uzi uburyo zikora yego baguha recommendation nka kuri ikiganiro cyawe kirangira nk'iki mwarebye nk'icyo kwa sub ugahita ubona kuri iki cyawe irebe urabizi ko ari recommendation YouTube igina itanga biri gratuito so iyo wabiguzeho rero babikora nk'itegeko paka izo views zawe zuzuye ibyo rero birasanzwe ahubwo keretse yambwira ngo indirimbo iririmbitse nabi nahoze niba indirimbo ari nziza niba ashaka batereka views birahindura ko ari nziza niba video ari nziza birahindura ko ari nziza niba coach gahera ari umukire birahindura ko ari umukire niba Melody bakorana n'ingagari nakorana n'ingagari ibyo ni fact nta nubwo ari guca ku ruhande ariko akantu ko kugura views nanjye nabwo nakemeye kubera ko irandirimbo wowe se ntufite ibiganiro ngaho ugenda ziguriho miliyoni mbwira babigusaba tu betting nizijyaho umusa nawe ndayishyura rero ntubivugwa n'umuntu utabizi nkanjye ubikora hari n'igihe maze no gushyiraho views igihumbi byanga kuzanga kujyaho kugira ngo system ngo iri bize haswe views miliyoni ni ikintu kinini ntabwo wabigura mu minsi ibiri ngo zibe zigiyeho ikindi kandi nabiguze bigakunda njye nta kibazo mbibona amazi rero ngazi n'ubundi u Rwanda abantu baramukunda ni umuhanga ahubwo se kuri iki bariya banze babiri bakoranye tuvugisha ukuri barashoboye ntabwo bashoboye barashoboye bose ni abahanga si abahanga ni abahanga ikindi kibazo indirimbo ni nziza cyangwa ntabwo ari nziza none se dira ni ukuvuga ngo Bruce Melody indirimbo yaherukaga bita Soweto afite miliyoni ebyiri umuje ntimwambaze ndabona njya mubona nawe njya mubona abari mu bakeneye gukandirwa akanyenyeri njya mubona oya ntari bimwe tuganireho gato reka maze kubaza kino kibazo muhakimbaze nawe ntari indirimbo iheruka bita Soweto ifite views miliyoni ebyiri na magana abiri urumva views mu mezi abiri ntabwo ari nyinshi miliyoni ebyiri na magana abiri urumva ko umuntu asanzwe agira miliyoni views ntabwo ari ibyo ni ibintu bisanzwe rero kuza kumushinja ko agura views nyaga ko ari ikibazo kandi Soweto niyo yatwaye n'amafaranga menshi cyane cyatumye ikintu nanashimira buriya timu yindi yashatse kuvuga niyo yamupromotinze ku itariki basohoreye indirimbo nawe niyo yahise afata asohoreraho indirimbo bivuze ngo umuntu wese arebye indirimbo ya buriya wita agakoko runaka harya atayiga mu kinyarwanda ni iki uwo muntu wabirebye wese ahita ajya no kwa Melody akarebaho ese exdira abantu gukunda ni benshi bazi n'umurimo wakoze muri showbiz ni benshi pe cyane yuko benshi bakuzi uri inshuti ya The Ben cyane wowe ngo uri kwita gakoko ndashaka kugira ngo usobanure ibi bintu kandi udaciye ku ruhande nta n'amanga ushyizemo kubera yuko abantu bakuzi inshuti ya The Ben nyuma ya kesi yabaye urumva ujya muri gereza bitewe n'ukuntu The Ben timu yiwe bivuga yuko yaguteye gufungisha ntabwo mashaka kubigarukaho oya reka tuganire kaba yari yanze kubaza na mbaza ikibazo ibyo byo ibindi byihorere mwana nyine si yaba ariyo mpamvu iri none se tayiga ntagaraga koko si yaba ariyo mpamvu iri gutuma usingiza ntabwo njya nsingiza mvuga fact kubera ko nimvuga yuko Bruce Melody nani nimvuga ko umuntu uvuze
indirimbo yabanje gusohora yari ni Bosco si fact. Ntabwo wayibonye se wowe? Ni fact iyo ngiyo ndabyemeye. None se ubwo ndabambeshye ni ibyo rero. Hari kintu muraca ku ruhanda aho. Kubera yuko bange muri team zanyu mukorana namwe. Hari abatamika kugira ngo baze bangisha abandi nkako nawe uri kuvuga ngo Decati baramwishyura. Ntabwo byaba ariyo mpamvu iri gutuma nawe uvuga ngo barakwishyura kuko abenshi banavuga ko ariko ndahenze ni wangu. Nawe urishyura. Ntabwo wangura mwana. Nye byagorana. Ntabwo njyangurwa. None yabari wenda ama motivation ni nkiye mazi nayaga ntago bawuri kure cyane ukuri ukarenza uri kuvuga ntago muvuze nabi nyine uri kuvuga Bruce Melody neza ukarenza ukanayetsa kuri coach garuvuga ngo ni umukire wa mbere muri Rwanda ntago muvuze wa mbere mu Rwanda arimo abakire ari ndavuze ni nawe Bruce akorana n'umukire witwa coach Gariyo ni fact ese coach Gariyo ni mwiza cyane kuko kubera ko bamubona muri case nyinshi cyane bavuga yuko ari umuntu mwoshya mu manyamara tuza abanyamakuru bavuga yuko urumva uyu coach Gaheri atari umuntu mwiza n'ibintu akora byinshi ari byo cy'abahanga umbwira nk'ikintu kibi wabuze warumvise akoze ibintu birimo irandirimba ishanga kirana igitekerezo cyazwe no bita Bruce Melody kuko afa izo product direct wayikoze ariko biriya ni creativity iriya ni nagari creativity nuko harasse nagari harassment kuko ishanga uburyo Ben yari kuruyemo ntiyanari kuruye neza ngo arifate neza ahubwo yarari umukosera ari kurura koko none se urumva atari creativity ira ntagira creativity niko ngiye mbibona okay yagendeye ku byari byabaye azana mindi version yiwe kuko bari baratatse Ben bavuga ngo yakuruye ishanga noneho nawe nk'umuhanzi rero nawe w'inshuti ya cyangwa se ukora mu Rwanda nk'urwo Ben akoreramo nawe yarongera ari kurura kugira ngo abereke ko gukurura ishanga buri muhanzi wese byamubaho muri make ahora bishyigikiye ngenda bishyigikiye cyane none niki cyatumye The Ben ni mubazanye igite ni wakoze ni waza igitekerezo ntabwo biri kure cyane y'ukuri gukurura ishanga niki ntacyo bitwaye kabisa okay bivuge niba rero kora kabana bakwiye kubimenya kamenya yuko cyo gitekereza ari cyakora ko abenshi bavuga kuri no muri team ya Bruce aka kanya ntabwo uri gutamikwa neza uri kurya neza nge nta ujya ntamika mwana nditamika ariko kuba nakorana na Bruce muzi yajyaga vi Kanumba cye ataratangira no kuhitinga kaza kunsanga kumwima agenda n'amaguru aje kundeba ngo mufashe mu muziki since icyo gihe twamye dukorana ntago nse ubwo umuntu sindi muri team ye kuva kera urumva ko ni no muri team y'abandi bose nta muhanzi tuzagiye dukorana ahubwo mbwira ngo bivuga ngo aba big energy ntago bakureba ishisho ryiza kubera yuko Bruce nari mu bantu energy mba mbabona nk'abantu ntaza bari bo twibatindaho sinzi ibyo ari byo ngibyo wowe wemera ko ari abafana cyawe wemera ko ari agatsiko sinanabaza nzi nyarwaya ahubwo nyarwaya ajya azatubwira ibyo ari byo kuko twe ntago mbazi sindajya mu nama yabo sinzi ibyo bakora gusanya mbona umuvugizi wari bavuga ko ari agatsiko bagwa abantu bitandukanye nako kandi ngendera mu mategeko agenga u Rwanda rwacu abwiye bambwiye ngo aba bantu ni agatsiko mpita njye kure ahubwo uriwe uri mu bigene waraye urebye live eh uriwe abahungu bamurangira kuzagenda mugirana ibiganiro sadira uwo muntu uri kuvuga ukomojeho nyarwaya innocent yarakwisa abantu live kuri YouTube channel ye eh ni umuhanga yararirimbye neza kabisa yandirimbo ye witwa Fioke yago ni umuhanzi mwiza mana ni umuhanzi mwiza kabisa nanze kumusupportinga abantu banze kumushyigikira genda musupportinga n'indirimbo ze nyanze sharinga indirimbo ze ibiganiro byenda bisharinga narangiza dutemo eh yago ni umuhanzi mwiza ubundi giye nkumbuye ko nka radio nkumbuye kumva imiririmbire ndeba yago yagaririmba bu radio kabisa Nana odira tukiri kuri icyo kintu no muvandimwe yari ari kukubaza ku muntu bita Bruce Melody ati nawe waratametswe dukomeza kuri coach Gayeri ariko coach Gayeri yigeze ashaka kwiyunga na The Ben yigeze ashaka byaragaragaye mu mafoto bana ibiganza base nkaho biyunze we na The Ben ndetse ibyo bapfa byose bagomba kwiyunga n'abantu ba Nana The Ben agaragara kiri indirimbo ya Bruce Melody muri live yakoze igera amaje gusohora indirimbo ye print ibyo ni warabibonye bana bavuga bati The Ben uri injyana Ben ni umufana wa Bruce Melody ibyo byo nawe yarabyivugiye ni umufana wiruye wa Bruce Melody wakisinga n'amarangi yaranabyivugiye na abamwana shara uti nyinshi mu biganiro bye kuko ngiye akeneye kureba umuhanzi yemera mu bahanzi yareba batatu ba mbere Bruce Melody azamo kandi ashobora no kuza ku mwanya wa mbere ariko ngo Bruce Melody ngo ni ukuririmba gusa ngo bujya ngo kwandika ngo habe na gatoya muzajya na studio rebe ibintu yandika Bruce Mana zibimiziki ya no kurapa uzamugerageza gukubitira rap ya nyayo wumve umwana w'i Kanombe bro ngo kwanika koko uzi ko ivuze gutyo mpita numva nyine kutamuzi uriya ni umuntu uri full package nta n'umwanditsi wamurusha ahubwo kubera ko asigaye agira umwanya mutoya kandi aba ashaka no kugira ngo ahinduranye akore variation y'ibintu bye ibyo wandika ibintu uhora wandika ibintu ari igihe uhora wisubiramo uhereza ibintu abantu bijya gusa niyo mpamvu ubona ashobora gupika nk'indirimbo ya Mico akayigura nawe ntabwo aguri zose za Mico ushobora gucamo nk'umwaka akamuguriramo indirimbo imwe muri uwo mwaka wose kuko ihuye n'ibyo akeneye akajya kwa Semivumbi akaguramo indi mu mwaka umwe
akajya ku wundi muntu runaka agafatamo indirimbo imwe mu gihe runaka bitewe n'akazi aba afite nk'ubureba amaze igihe yirukanka muri ibi bya babubu bya iwacu urumva ko time yiwe imaze yikonsantara kuri live n'ibiki naza kumva akaririmbo keza ubwira ati miliyoni icumi urazirya n'urugero bitewe n'agaciro ayibonamo akohereza miliyoni icumi zawe yikomereza ubuzima bwe akora imiziki ye yindi ishobora kumuhitingisha ntabwo rero mbifata nk'atazi kwandika kuko yicaye akakwandikira uzareba nk'indirimbo yandikiye aho ngaho yitwa ngo Hands up iyo yayanditse abantu banabireba none se hari umwanditsi mwiza wakandika indirimbo iruta Hands up ni indirimbo mu nziza irimo kabisa rero kutandika si uko atabishoboye ni nk'uko wowe ugira akadogo mu rugo iwawe ntabwo ari uko utabuzi guteka ububizi ariko udafite umwanya wo kujya gukata ibitunguru n'ibiki n'ibiki duhinduye rero kenshi n'imvura rimeze nabi ikirere cyari kigize nabi twageze mu gihe cy'imvura niko dira yego nk'umuntu wafashije Bruce Melody nk'uko ubivuga Bruce Melody avuga za Kanombe akaza kukureba akaza ukamufasha bivuze ko ni umuntu wemera kabisa ni umuntu ufata nk'umusaza ahubwo se kino kimwe ntabwo ukibona ko umuntu bita Bruce Melody uri kumva dira umujene ntabwo ukibona ko zirasaga zagiye zibaho gucya ba Dekati bamurwanya gucya yagiye akora ibibaro byinshi byo gutwika gucya yavuze nkubaza ngo Dekati ninde bikaba byaramusubije inyuma wowe ntabwo ujya ubibona nde wasubiye inyuma Bruce Melody se Bruce Melody yasubiye inyuma gwe yaze mana mureba gute umuntu afite indirimbo yahitinze miliyoni mu minsi ibiri ibiganiro byose bakoze bari bahuza abandi se iriya ndirimbo ya Soweto yagize miliyoni ebyiri na magana abiri none se ziba zibaye nizabanjije ziragiye gukora na shaga amaplatifomu anyuzaho indirimbo z'ukuntu angana platifomu anyuzaho indirimbo urazizi uko zingana ariko audio mark ama Spotify kandi hose agenda hitinga zirenze izo ngizo rega noneho va muri ibyo reba sa nk'ureba hariya inyuma yacu uri kubona buri rugo rwose ruramucuranga buri munsi baramucuranga si hariya gusa igihugu cyose saha gusa Afurika yose ni umuntu ucurangwa bihoraho none se umuntu uri kuvuga ngo yasubiye inyuma ate akora ibitaramo mu bitaramo byose azengurutse mu niwe muhanzi uri uyoboye abandi mu gihugu ndetse irasagaye ya The Ben na Bruce Melody nta kintu yamuhungabanijeho isaga ariko yihe bafite bakoranye bagiranye isaga bagiye bakora two gutambikamo n'iki n'iki kugira ngo ahantu agume gushya nk'ibihe kuvuga ko warusha The Ben mbese namurusha aramurusha ariko nyafukunda n'utundi mbese niyo n'ubu yakimukubise kunda kuko indirimbo yasohoye bazisohora rimwe kandi ari kumurusha viewership si cyose si ikinyafu ariko The Ben aza gusohora video Melody nabwo banzu bibare wabibonye hari n'igihe atayisohora ugasanga nta niyo afite none se kuki atayisohoye ni wowe wishimiye gusohora visualizer zimeze nk'izo ku bwa kera indege itaragwa yaratinye ntabwo ari ugutinya hari igihe video mani iragora video irahenda hari igihe biba ubushobozi butari kwemera ku kanya cyangwa se ukanayishutinga ikabura bijya bibaho cyangwa se timu yawe ikagushaka ugasohora ibintu bitari byo bijya bibaho nyine ariko turebe ibihari rero kuko indirimbo asohora yasohoye indirimbo n'undi asohora yasohoye indirimbo izo ndirimbo tuzigereranyije ku bya YouTube by'imibare umwe ari imbere y'undi biragaragara mu kubye nka kabiri so umuntu uravuga gute ko yafropinze ninde se none n'undi muhanzi umurusha mu gihugu ngo basi tuba ariwe tureba Chris is ugera views nyinshi urasetsa kuri views nyinshi ariko kuri views nawe arabizi izi ni umuntu wa danje ese zira views ziva he ziva muri aba banyarwanda babireba siko Chris is akora indirimbo akagira miliyoni 10 na zingahe mu gihe kingana gute mu gihe gito cyane nko mezi nk'atanu Chris is ariko arakunzwe man kandi noneho bano bajene baba bazi no gusharinga baba bazi nabo babwira ngo nsharingira mu magroupe ya za Facebook naye kuko kari n'umuhayiti no kugura views ntabwo bibujijwe arabizi ni fine ndetse kubiseka ariko kumenya bagura views nyinshi cyane ariko we mugana ashobora kuba akubitiraho rimwe ariko ntabwo nabimugayira ni business rega ari mu kazi kandi urabona ko bimuhira mushyomo akayabara so mu gihe rero bintu bitanga umugati kandi indirimbo ze zumvise wumva ko ntabwo ari mbi indirimbo rwose zimeze neza performance yiyongera ngo urabizi ko ari umuhanga hejuru cyane ibindi rero n'ibisigaye byo kugenda muvuga ibyo mwiboneye ariko umuntu aba yagiye akazi aba yakanogeje tugaruke ku muntu bita The Ben biravugwa ko mbwira ibivugwa mbwira ibyo uzi biravugwa ko Pamela atwite kubera ko muri live The Ben sinkora muri materinete yarambwiye ati bebe va usuhuza abantu yewe ntabwo nkora mu bitaro by'abapima inda kandi anatwite yababyemerewe uretse mbanze nsubize ku cyumba jije gutwita kwa Pamela ntabwo ari ikosa ari mariye mu buryo bwemewe n'amategeko ahubwo adatwite nicyo cyaba ari ikosa ariko bajyaga mu miso kandi wabonye ko ibintu bisigaye bihari abatari ari ngo si ikosa watinda umugore wawe ibintu nk'ibyo niba yarayimuteye ikibazo bifiteho ni ikiye ko ari ibyaha mu minsi yashize urumva baravuga ati we The Ben niba inda yaratinze kujyamo ikaba igiyemo bikurebaho iki ko biri mu byo baciyemo byabo
nk'abantu babana babyemewe n'amategeko kubyara kwabo ni amahitamo yabo kuba umuntu ataza kuri live ashobora no kuba yambaye ubusa ari mu nzu ariko yambaye ubusa birashoboka ku bantu babana urabizi sibyo ashobora kuba arwaye atashaka kwigaragaza factors nyinshi zishobora gutuma umuntu atajya kuri kamera so kujya kumbaza rero ku bintu ngo za Amerika byo n'ubundi ni ngombwa agomba kujya kuko Ben afite ubwenegihugu bwa muri Amerika so bizi ko yari yagiye yaturutse nk'impunzi yego kugira ngo agaruke rero byemewe n'amategeko nuko yagarutse afite nationality kuko hari n'ababyeyi igeze kutwereka ngo nibo bamwadobuse yego iyo bakwadobuse bigenda gute ubona ubwenegihugu so niba washingiranywe n'umunyamerika finally nubundi ubugomba kubona ubwenegihugu impamvu nari ngomba kubona ni visa iziti visa ya ugomba kubimusangayo ko nubu ngubu Ben abarwa nk'umunyamiziki w'umunyamerika uri ari gukorera imiziki uri kuri donc uri ku kazi mu Rwanda yego kuko na hariya ntekereza ko afite ibikorwa bye by'imiziki n'ibishye n'ibiki so ntekereza ko rero kuba yabyara ni uburenganzira bwabo keretse umbwira ngo esiriya nda ijyamo wari uhari sinari impare cyangwa kambaza ngo iyo nda koko yagiye murabizi ntabyo nzi so ubwo rero ibindi mbaza ngo biravugwa hari n'ibivugwa byinshi kiri yandi ishobora kuba ari niyawe n'urugero ubuse ko bivuzwe nibyo ushaka nyine utu views ariko views ziragunanye nayo wakurene urimo urakora nka bimwe ari sudigera yakoraga kuko runaka yavuze ibi n'ibi akaza akanakubeshya n'urugero agahita abwira Riderman kuko Bulldog yavuze ngo ibi n'ibi ugahita wivayo ukavuga ibintu byose n'agahita amwegera ati ko noneho Riderman avuze ibi agahita abibaransa kandi yahereye kuri umwe amubeshya so ibyo bintu rero wumva ko ntago wabihamya ariko nanone yanamuteye inda nta kosa ririmo kuko barimariye byemewe n'amategeko naradira ikintu nashakaga wenda nkubaza kuri icyo kintu cya The Ben gato tugiye gusoza iminota icumi dira ni ukuvuga ngo nkomoza kuri The Ben ikintu nashakaga umuntu bita Medi ejo bundi ni umusibo ubwo n'ejo yari arimo ivugabutumwa yarabwirije biratinda atanga n'ubuhamya bukomeye cyane rwose tugiye ku buhamya bwe yivugiye ko girlfriend we ariwe waje no kuba umugore we uriya bita Mimi ko bajyaga bashwana bakimara kubana vuge neza ntabwo ari ugushwana gusa bagiraga nyine fight za hato na hato bararwanaga bya hato na hato bikaza bigahita bihura n'amakuru abantu bitwa ba Dekati ba Kasuku n'abandi bose bagiye bavuga ati Medi buriya baranamukubita ariko ntabwo yavuze ko yamukubitaga yavuze ko barwanaga ntabwo tuzi waneshaga undi niba haranabagaho no ku ntabwo tuzi uko byagendaga mu by'ukuri kugira ngo Medi afate kuba barwana rero kuba barwana kandi yavuze ko ahanini byaterwaga n'uko yabaga yitayemo yanyweye yagiye mu bitaramo akaba bakamubona n'abandi bakobwa ibintu nk'ibyo ese ubundi Medi izo ngeso yari azifite kunumvisha bavuga ko nani inzoga yanywaga ubu byaga byagenze yari abyivugiye ko yanywaga n'inzoga agasinda ubuhamya bwe warabureye cyangwa ntabwo waburebye njye narabibonye none si ibintu yivugiye urumva yarakubeshye hari uwamugiye mu kanwa ngo abikuremo se yarabyivugiye we yarazinywaga inzoga kandi no mu Rwanda yigeze kuzinywa baramufata njye ndabizi yakundaga Hennessy cyane kandi hari n'abandi bahanzi bagiye bumva iyo batabonaga Hennessy batapafomingaga ni ibintu bisanzwe rero ko umuntu ashobora kwikundira icupa kandi agaragara nk'utarinywa rero sinzi icyo kuvuga ngo by'imico yiwe ni umuntu wivugiye ko yabaga ari roki ariko nawe ubwo abizi ko afitemo side yiwe mbi yarabyivugiye ibyo bintu Pastor Medi yarabyivugiye ubwo rero ibintu yivugiye se ubwo urumva atari ukuri se kuko yaranakijijwe ntabwo ari kukubeshya ubwo rero imihanda bivuga ukuri yavugaga iki yavugaga ko bamukubise harya ariko yavuze ko barwanaga ntabwo yavuze wakubise undi ariko urumva nyine nawe igihe cyarageze ngo aratekereza yumva n'ibintu yanabivamo yarashakegera mu rugo ibyo bazita gute ibyo nta birenzerega abantu babana nta zibanya zidakomanya amahembe nubwo wenda banatariye inka ariko wenda iyo bagiye guca imigani bagendera n'ubundi umugani ugana akariho so rero kuba barwana ni ibintu bisanzwe cyane kumva yari akiri mu minsi ye yo gukorera umwanzi Sekibi nkuko abivuga ko yaje gushiftinga akaba akorera Imana ubu ngubu nase kuri we nta kintu ushobora kurenganya Medi kubera ko bamurenganya ko yaretse imiziki akajya muri gospel ni mpamvu yatumye ahinduka kubera ko yabonye ari gushwara n'umugore we bari amaje kugira umuryango nuko yakiriye agakiza urimo uramuvugira ibyo atavuze yavuze ko impamvu narabirebye kiriya kiganiro narakirebye kandi na mbere yuko nyireba nari nsanzwe mbizi ibyo ngibyo byo ntacyo rero namurenganya kuko umuntu agira past yiwe akagira na side ye nziza n'imbi kuko nawe ubungubu amabi yawe agiye hanze ari abantu bakumirwa batari ko bakubona so umuntu agira ashobora kugira dark side yiwe umuntu wese bimubaho
ariko kuri mediwe uburyo yabivuze mu buryo bwo kwereka abantu ko ushobora kwizera umuntu kagira ngo ni intungane nyamara afite amabi nyuma yiwe anagerageza kwereka abantu ngo bahindure ubwenge baze mu gukorera Yesu bakizwe bahindura ingeso zabo bana relaxinga bumva amahoro ari mu kwakira Yesu kandi ibyo ngibyo ngiye medi ndi umwe mu bahamya bw'uko ibyo bintu bikora byo gukizwa kuko nanjye namwigiyeho na mbere y'ibi byose avuze nari nsanzwe narabyigiyeho ngiye ndakizwa kandi amahoro nabonye muri Yesu wa mugabo ntabwo isi wayo ibabonamo narakijijwe pe nase ko nabonye abasitari benshi basigaye barahindutse nabonye rebetwa ba Jerwanda nabo baragiye mu gakiza Jerwanda nabo yarakijijwe babona na DB nariyo nzira kandi nawe yigeze kubikomoza kandi zabimufashemo ariko ngiye ngikizwa rwose nsigaye ndyama nk'inkamera nk'uwiziguye kuwiteka ari mu ruhande rwanjye ariko mana uzabigerageze witandukanye n'imigirire mibi imigenzereze mibi ukizweho gatoya wumva ukuntu uba uri ubumeze nk'uwibereye mu ijuru rito niyo nta bicere waba ufite ubunezerewe ubusa neza busa neza kandi amafaranga ufite busa neza utera amafaranga ufite ababeshye nyine urumva imana ikomeza ibintu byawe birimo cyakoze ni igihe ritanga imigisha agasanga udufaranga turi kugenda tuba oya uba usoma neza isi mu buryo ugomba kuyisomamo bya bihango va bya buri kanya ntibiba bikirimo mbese ni ibintu byiza kubaho uhamanya n'umutima nama wawe kuri mu kugendera mu nzira itunganye apana kwibeshya dira ikintu waba ufite warenzaho tugasayininga ute icyo narenzaho ni uko ukeneye kwambara neza ukeneye icyangwe ureba umuntu bita Monique rero ni umuntu umwe mu bo dukorana bafite imyambaro myiza guturuka mu bihugu byo hanze bigiye binyuranye n'iri made in Rwanda hari abambwiye ngo tujye tuvuga ko no mu Rwanda hari icyangwe cyiza nk'iri koti dore ryakorewe inaha mu Rwanda ni amakoti meza ubwo rero kuyasanga muri Ishimwe Decor uyu muyobozi wabo yitwa Monique ni ruguru gato ya Club Rafiki umuryango ubanza mu gihe ukeneye kubahamagara ni 0788233341 so ushobora gukenera kwa applyinga rero green card ni nacyo nari ngiye gusoreza mbwira abantu mwese mukeneye kwa applyinga cyangwa se gushyiraho application ya green card iyo nimero mvuze ya ruguru muyirebe nitwe twizewe mu Rwanda tugufasha kuzuza ibyo bintu ukahita mu gihe gito cyane ukazumva bakubwiye ngo watoranyijwe mu bajya mu butaka butagatifu nari ngiye gukoresha terime yindi irimo zasa so ikindi nabwira abantu rero ukeneye kugura cano muri uku kwezi nabonye abantu benshi bagenda bababwira ibintu binyuranye ariko ndi mu bantu dore ni mu ndebe hano nunguraho cano kayibura abantu uzagaruke ngo ushumbushe nzaguhindi kandi ndi mu bantu batanga cano ku mafaranga makeya niyo ukeneye ko nkwereka uko bigenda n'impamvu mba nzifite ndabikwereka noneho kuri business ya YouTube mwereka n'uburyo ushobora byibura gukorera byibura ntabwo ngiye kuvuga amafaranga menshi nawe urabizi uri mu YouTube uzi uko bivuna ariko mwereka byibura ukuntu uzajya ukorera igihumbi cyawe cy'idolari ku kwezi kikaba gihari rero turagushimiye mwereka na prod zose wakora uretse mbanze musobanurira abantu banjye aha nanjye niho ngaruriza ntabwo uba wanyishyuye gake so ubwo rero ukeneye gutira gukodesha imodoka cyangwa kuzigura ugana kampani yitwa RCC cyangwa se Rwanda Coordinators Company Limited nimero yayo ni 0788233341 arabona abonye bavuga ngo ndaragiye ngo iyo kampani ngo nayiragiye ariko ugize amahirwe wabona ubera umushumba ntacyo biba bitwaye mutugane rero dufite imodoka nziza kandi ku giciro gitoya ikindi narenzaho ni ukubwira abantu ngo mwizere Imana kandi musenge cyane mwirinde mutagwa mu moshya nyagasana abane namwe kandi akomeze kubashyiramo imigisha murakoze cyane